We udukurikira umunsi ku munsi ndakwifuriza amahoro y'Imana, ndakwifuriza ubugingo buhoraho, ndakwifuriza umwaka wa 2024 uzawuvemo amahoro, ndakwifuriza iterambere n'ibyiza mu byo ukora byose muri rusange. Kigali 250 news, Kigali news 250. Dufite abantu 100 n'abantu 60 mwarakoze cyane mukoze kuri subscribe, like, share na comment. Mwemerereye mu bihugu bigiye bitandukanye, haba mu gihugu cy'u Rwanda, haba iburasirazuba, iburengerazuba, amajyepfo n'abajyaruguru, ndetse n'abadukurikirana bari i Bugande, abari muri Kenya, bari i Burundi, bari muri Amerika, United States, muri Amerika hose nabasuhuje, no muri za Canada, Oman, Saudi Arabia. Abashuti banjye ko nakibabona baba muri Oman, nomero yanjye niyo ngiri kuri screen 0788 28 nyakira kuri WhatsApp kabisa, tukabana neza cyane muri rusange nkuko mureba amafoto ari kuri screen. Kuri uyu munsi tariki 14 2024 kwezi kwa 12 nibwo twari dutegereje ubu bukwe bwavuzwemo byinshi bigiye bitandukanye. Ndaza kubivugaho mu minota 7 n'amasegonda 32. Ariko nanone hari abantu bakomeje kumbaza ngo ese Sandrine w'Agasaro aracyafunzwe? Yego aracyafunzwe, ariko muri ubu bukwe rwose hari abasigayemo barakurikirana ubu bukwe bwa Samantha, dore ko niyo Gasaro burimo buranyuraho, ndetse bukanyura no ku bindi binyamakuru bigiye bitandukanye. Sandrine aracyafunzwe, Piyonika aracyafunzwe, Slim Jesus aracyafunzwe, Kamarade aracyafunzwe, wiswe umugabo wa Jack aracyafunzwe, ubita Benovia baracyafunzwe, baracyabazwa, baracyakurikiranye bigiye bitandukanye. Tuzabimenya ibyo byose muri rusange. So Samantha maramwibuka ku mbuga nkoranyambaga, mwaramubonye kenshi cyane kuri Kigali News 250 dukorana ibiganiro bigiye bitandukanye, mwaramubonye ku yandi macano agiye atandukanye. Nyuma yaho abakunzi be cyangwa abafana be bakundaga rwose amarira ye rwose, dore ko agira amarira ya marira rwose ushaka gutahura ibyayo no bimenye, bamukunda cyane, bamukurikira, twarakoranye cyane n'abandi bagiye batandukanye. Ariko ndayifuza ngo bwa bukwe bwa YouTube channel, bwa bukwe bwo ku YouTube, kuri YouTube ukaza ukabona umukunzi ukamushyize mu mago, hadashize n'iminsi rwose bikaba bindi. Samantha nawe agiye mu mago kuri ubu nibwo yiswe umugore w'umugabo, dore ko bamwambitse impeta ya fiançailles, bagahita mukubitamo ya nini none ngo ndabyemeye, dore ko ubu tuvugana Samantha ari imbere rwose y'ababyeyi babiri, yaba ku ruhande rw'umuhungu, yaba ku ruhande rw'umukobwa, yaba basangwa, yaba n'abashyitsi bose barahari, ndetse hari n'abanyamakuru bagiye batandukanye. Ariko icyanangaje nuko nabonaga Samantha arimo ararira cyane, avuga ati ndapfuye, sinzakora ubukwe, umwana wanjye azaba hate, umwana wanjye azapfa n'amashereka, ko n'amashereka abonye. Samantha rwose inda yarabyimbye, ibiki nabona ku state gahita muri zo bita za black shower, gahita abona amafoto fresh, ngahita mvuga ati rwose gutegura ni byiza, kigura byiza kuko se waburuzwa n'iki gutegura, kandi ushaka ubukwe bwiza nk'ubu birimo abana beza bameze fresh, harimo abapapa babasobanutse, harimo benshi bagiye batandukanye. Samantha rero akoze ubukwe, niwe mu YouTube wa 4 ukoze ubukwe, ariko mubunzi wa mbere arasenye, wa kabiri arasenya, murabizi bigiye bitandukanye, namwe murabazi. N'uwa gatatu wasenye. Ngo Samantha nabaje mu wundi muryango, ariko turamwifuriza urugo rwiza, turamwifuriza rwose gukomeza gukora cyane, gukunda umugabo we, turamwifuza kongera akabyara kandi kabebe, buzukuru ba YouTube ni kuba benshi bagiye batandukanye. Meze mute abadukurikiye ubutuvuga n'ikipe ya APR FC imaze gutsindwa igitego kimwe ku busa n'ikipe ya Mukura kuri Play Stadium i Nyamirambo. Tubagize amakuru agiye atandukanye, ariko cyo kunyarukira kuri channel yitwa Ubuzima Bwacu TV, naho gakora subscribe taba wayibonye neza, ukamanuka hasi muri kino kiganiro ukabonamo link, ukakanamo hagati ugakora subscribe. Samantha arashatse, ariko ejo bundi nashatse kuganira na Shania
bamubaza ko Marita ameze n'uburyo gahunda ze zimeze cyane, ati nta cyiza cya YouTube, ati YouTube nabonyemo amafaranga, YouTube nakozemo umurenge, YouTube igikwe cyarabaye ariko byarangiye umugabo ntayo aragenda, ati dore ko n'ubu ngubu nagiherereye mu Kamenge mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Kimisagara, atubona rimutse nimukiye ahandi kuko inzu nari ndimo nta bushobozi nari ifite bwo kuba nagira gute nayishyura. Urumva rero umugabo yaramucitse arigendera, mwaramubonye amarira yaririye kwa Gasaro, nkayo Samantha yari amaze iminsi aharirira ndetse no ku bindi binyamakuru n'abandi bagiye batandukanye. Ariko reka ubu bukwe bwa Samantha bube icyitegererezo, reka ubu bukwe bwa Samantha rwose bugende neza, azagira urugo rwiza, nazabe nk'aba YouTube bandi, dore ko no mu YouTube wenda unakomeye nawe wakoze ubukwe yavuye kuri YouTube, nizera ko nawe yaboneyeho umugabo kuri YouTube, dore ko nawe rwose muri kumwe mumeze neza cyane, ngo ndizera ko azamujyanama wawe mwiza azakuba hafi rwose, dore ko nawe ameze neza, arubatse, ameze fresh, ibintu byose ni ku murongo. YouTube channel ga uwa mugari wa Munangira Tseri uyikoresheje neza iragutunga, ariko nanone twebwe cyangwa abandi nk'abakurikiranye ibintu byagiye bitandukanye, twirinde gutambutsa inkuru zitari nziza, twirinde gutumira abantu badasobanutse. Reka nyamuna turangize umwaka neza, dore umwanya w'abasizi cyangwa abantu babarekera bwa tutaseta z'usasaba ngo muri weekend rwose no gukesha paka mu gitondo, ariko tunywerese nyamuna hanyuma mu mibyizi imipaka sanga imipaka saa 8. Urumva ko mu mpera z'umwaka babahaye rwose umwaka mushya muhire. Reka nsoreze hano ikiganiro cyanjye, mwibutsa gukora subscribe kuri Kigali News 500 ku buzima bwacu TV, urandikamo no ku murongo TV ukore subscribe, n'ibitazandikamo Ishyaka TV 500 ukore subscribe, tujye tubana buri munsi. Benshi ngo mwari mwarambuze, ndahari nyamuna meze neza nubwo batabyoroshye ariko meze neza. Abafana banje mwambuze no biri kuri screen ni yanjye rwose, ko ushaka kumamaga numbone, ariko kuri WhatsApp rwose ndahari neza cyane. Samantha rwose yaravuga ati uko bwanye burapfuye ntibukibaye, ariko Imana ishimwe bwabaye, Imana ishimwe ibyo washatse wabigezeho, ariko nuko ari ubwo buko nabonye butenemo baba YouTubers benshi najya nkunda kubona. Ariko hari amakuru mfite yo ko Samantha rwose bamwe na bamwe yagiye abicaho, akabicaho nuko ntabwo abonyemo ba Souvenir, bashaniya, bandi n'abandi bagize abicaho bose ravuga ati reka mbigenze gutya. Reka mbashimire kandi nkomeze kubifuriza ibihe byiza bizumuje. Nitwa Ishyaka Mana gitsina n'abana ukina n'abanyana. Salamu cyaka. Tugarutse inyuma ho gatoya, ndizera ko arashize iminsi 2 bivuga ko Samantha yaba yarabyimbye inda, konsa umwana byarabaye ibibazo. Ndashaka kuzamenya umuganga rwose wamugangahuye, muganga rwose akabasha gukira. Ese nibyo cyangwa se muri komatema atubwira, turaza kumva byinshi byetandukanye. Reka mbaragize Uwiteka ushobora byose, ibindi byose byo kuri ubukwe bwa Samantha twaba tubagezaho 5.